Uwiteka Mana igira neza, Uwiteka Mana ishobora byose, turagushimiye, tugushimiye uyu munsi, tugushimiye ibihe uduhaye, tugushimiye ibyiza byose utugenera, kandi Mana tugiye kuganira ku magambo make, tugiye kuvugana n'ubwoko bwawe. Mana ubane natwe, utuhe umugisha, ubahe umugisha, kugira Mana ngo ibyo tuvuga bibe ari bivuye iwawe, kandi hari biguhesha icyubahiro. Ku izina rya Yesu Kristo Umwami wacu nsenze, amen. Ndabaramukije bene data, ndabaramukije bavandimwe. I greet you, brethren. I greet you, people of God. Kandi mwese mbifurije ibihe byiza muri iminsi mikuru. And I wish you good times in these holidays. Butwinjiye mu mwaka mushya. We are entering into a new year. Ariko umwaka mushya twibuka n'umwaka ushize. But in this new year we also remember the past year. Hari benshi bavuga ko cyangwa hafi twese tuvuga ko umwaka ushize utari umwaka mwiza. Many of us, almost all of us say that last year was a challenging year. Ariko kandi kubiringira Imana tuzi ko umwaka ushize wari umwaka Imana yashatse kubaho. But also for us who trust God, we know that the past year God wanted it to be. Kandi ko nta kimana ikora idafite impamvu. And God does not do anything without a purpose. Impamvu yawe rero igomba kuba yarabayeho, kandi impamvu z'Imana zose ni nziza. So there was a purpose for it, and all God's purposes are good. Mu Gifaransa bajya bavuga ngo après la pluie c'est le beau temps. In French, they like to say that after the rain comes good time. You know, in Kinyarwanda, they also say that every rain comes to an end at some point. And every night comes to a morning. So all that is real. The night will come to an end. And the rain will stop raining. And the year comes to an end. And there is a new year that comes. But always God knows what comes next. Even though the science and the human intelligence and wisdom is not able to predict what comes next. So for us who believe in God, for us who know that God works, we rejoice. We rejoice because God has good plans for us. Because so many are saying that they don't know what will happen this year, but God knows. And the Bible tells in Psalm chapter 37 that we need to commit our journey to the Lord. Now we have entered a new journey that we call the year. Let us give it to the Lord, commit it to the Lord, and He will bring it to pass. So we have hope. Turakomeye. We are strong. Murakomeye. You are strong. Kandi nujegajega asaba imbaraga Imana. And those who are shaken, please pray for strength from God. Kuko Imana byose bifite mu biganza. Because God has it all in His hands. Tuzere ko ibihe tugiyemo ari ibihe byiza. We know that we are entering good times. Ni ibihe by'Imana. These are the times of God. Imana ntaho yagiye. God is still there. Imana ntaho yagiye. God is still there. Imana irahari. Imana irahari. God is there. Kandi izahita igana. And He knows where He's heading us. Kandi izahita uganisha. And He knows where He's leading us. Rero ibyo nibyo byiringiro nisabira mbasabira namwe. So that's the hope I'm praying for myself and for you. Tukaba nk'abamusozi wa Siyoni. To be like the Mount of Zion. Uvuga muri Zaburi. He said in the book of Psalms, the one that is never moved or shaken. The wind blows and it rains and the sun rises. But the Mount Zion is always up high. Same thing with the Christians who trust in God. Be there COVID or not, the Christian is still standing.
nibyareba because the Christian does not stand because of what they see ahubwo kimwe gitumye yema ni imana yiringiye but what makes them stand up is the God they have to put their trust in kandi imana ntizaduteba na gato and that God he will not leave us ibyiringiro dufite our hope we have izabisohoza he will bring it to pass kuko ni kwidusezeranya because that's what he promises to us mu izina rya Yesu in the name of Jesus reka twumve iki jambo ry'Imana rivuga uyu munsi we are going to hear the word of God today reka pastor radusome atubwire iki jambo ry'Imana rya afite ritubwira Pastor Lady is going to share with us the word of God that she has received from God. So that we might continue going forward with plans filled with hope. Having a heart of hope. Strong, like the mountain I've just mentioned. May the Lord bless you. Yes, Ashimwe. Praise be to Jesus. I greet you all in the name of Jesus. We thank God for the words that encourage us that we have heard from Papatai. And we'll continue asking ourselves, what is it that God says about this year that we are entering? Ndagira ngo twibukiranye ko burya kumana umwaka kugira ngo urangire ngo irangije iki kintu duhise twinjira mu kindi ntabwo biba mu ijoro rimwe you know for God for him to end one period and enter into another it doesn't happen overnight nkubu ngo tuvuge ngo akakanya saa sita z'ijoro turarangije ako kanya kuko twinjiye muri 2021 ubwo ni Imana ihise yinjira muri 2021 Imana igira ibihe igira saison igira periode yo nuko ibara You know, it's not like us when we say it's midnight, we're entering into a new year, and that's it. For God, he has his times and his seasons and his ways of counting things. Ariko hari ikizigira. But there is one good thing he has. You know, he recognizes our way of considering things. If on earth we say that the year is coming to an end at midnight, ukumva wizerera ibintu bigiye kurangira saa sita z'ijoro and you really believe that there are some things that are coming to an end at that midnight Imana izareba ibyo wiringiye God will look at what you believe in igendane nawe and he will walk with you accordingly icyangombwa nuko wubaha amabwiriza yayo n'amahame yayo the most important is that you keep his observances and instructions and principles ngiye gusangira namwe icyo Imana yanshyize ku mutima muri uyu mwaka uje so I'm going to share with you what God has laid on my heart for this coming year. Nimbabwira ngo muri uyu mwaka waje nako twawugezemo nimbabwira ngo muri uyu mwaka waje mumenye ngo Imana yambwiye ibihe tugiye kwinjiramo ntabwo yambwiye necessaire ngo guhera saa sita z'ijoro riri nzagira gutya ariko yambwiye ibihe bigiye kuza imbere you know when I talk about this year we have entered into it's not like it's from midnight or from this day but God has told me about the times and season we are going to enter into imana iguhe umugisha rero ubitega amatwi God bless you as you listen and follow ndayishimira cyane kunganiriza I thank him for talking to me. Ndayishimira cyane ko yitaho abayitegereje. I thank him because he's caring about those who wait on him. Ibyo nawe ubyizere. And you need to believe that. Tudatinze rero kadusome Luka rimwe. So without any delay, let's read in the book of Luke, chapter 1. Turasoma umurongo wa 26. We'll read verse 26. Dusimbuke 30 kugera kuri 45. And then we'll read from verse 30 to verse 45. Wowe udukurikiye rero ngiye kugusaba ngo soma muri Bibiliya yawe y'Icyongereza. So you who is following or ask you to read in your English Bible cyangwa muri version yari yose wicaranye whatever version you're using you can use that to read reka dusome mu izina rya Yesu let's read in the name of Jesus mu kwezi kwa gatandatu marayika Gabriel atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya hitwa I Nazareti marayika abwira Maria ati witinya Maria kukuhiriwe ku mana kandi dore uzasama inda uzabyara umuhungu uzamwite Yesu azaba mukuru azitwa umwana w'isumba byose
kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuru za Dawidi azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose ubwami bwe ntibuzashira. Maria abaza marayika ati ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Marayika aramusubiza ati umwuka wera azakuzaho n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza, nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Kandi dore mwene wa Elizabeti nawe afite inda y'umuhungu yo muzabukuru uwitwaga ingumba, none uku n'ukwezi kwe kwa gatandatu, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere. Mariya aramubwira ati dore ndi umuja w'umwami Imana, bimbere ukuvuze. Nuko marayika amusigaho aragenda, Mariya ajya gusura Elizabeti ashima Imana. Muri iyo minsi Mariya arahaguruka agenda yihuta ajya mu gihugu cy'Urukiga mu mudugudu w'i Yudaya. Yinjira mu nzu ya Zakariya aramukanya na Elizabeti. Maze Elizabeti yumvise indamutso ya Mariya, umwana asimbagurika mu nda ye. Elizabeti yuzuzwa umwuka wera, avuga ijwi rirenga ati mu bagore urahirwa, n'imbuto yo mu nda yawe irahirwa. Mbese ibi nabikesha iki ko nyina w'umwami wanjye angendereye? Ijwi ry'indamutso yawe ryinjiye mu matwi yanjye, umwana asimbaguritswa mu nda yanjye no kwishima. Kandi hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana, ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. Imana ishimwe. Munyemerere nongere nanjye nsenge gato kugira ngo twinjirane mu kimana yambwiye kuri aya magambo. Allow me to pray and then we'll develop more on what God told me concerning these words. Mwami Imana igira neza, Imana yagendereye Mariya muri kiriya gihe, Imana ifite ku mutima kugenderera abafite umutima umeze nk'uko Mariya kiriya gihe yari ameze. Nguciriye bugufi muri aka kanya, ndagusaba ngo wowe uzi ibyo ushaka gukora, wowe uzi icyo wifuza ku bantu bawe, wowe wambwiye ko ugiye kuzagenderera abantu, ndagusaba ngo iri jambo uriherekereshe imbaraga z'umwuka wawe wera, rigere mu mutima wa buri wese wagennye ko aryumva, rigira icyo rimusiga mu mwami. Ndagusaba ngo wubahirize ijambo ryawe, wubahirize ubushake bwawe, wubahirize icyo uvuga, maze usohoze buri kintu cyose wateganije kuzasoza muri ibi bihe tugiye kwinjiramo. Icyubahiro n'ikuzo ndabigushubije mu izina rya Yesu, amen. Imana ishimwe cyane rero. Praise be to the Lord. Amagambo tumaze gusoma, the words we have just read, na magambo agaragaza ikiganiro cya marayika Gabriyeli na Mariya, hanyuma noneho bikava kuri Mariya bikaza kugera no kuri Elizabeti mubyara we. It's a conversation between the angel Gabriel and Mary, and then it will be a conversation between Mary and Elizabeth, who was her relative. Mbere yuko rero tuvuga kuri ayo magambo yo mu gice cya mbere, reka dusome imirongo ibiri igaragaza ibyara amasezerano aho byaje kuzura biri mu gice cya kabiri, kuko ntekereza ko abankurikiye bose baba batazi Bibiliya. Reka dusome Luka 2:13-14. We are going to read Luke chapter 2 verse 13 and 14 because we know that not everyone has the background of what we are talking about. Muri ako kanya haboneka ingabo zo mu ijuru nyinshi ziri kumwe na marayika uwo zisingiza Imana ziti mu ijuru icyubahiro kibi cy'Imana no mu isi amahoro abe mubo yishimira. Imana ishimwe cyane. Ahangaha wa mwana babwiye Mariya yari yavutse. Here the baby that was prophesied for Mary, the baby was already born. Reka mpuze izi nkuru ebyiri rero. Now let me link these two stories. Aha mbere tubonye Mariya agendererwa na marayika uvuye mu ijuru Gabriyeli akamubwira imipango yo mu ijuru. The first we see Mary being visited by the angel Gabriel and telling her what are the plans of heaven towards her life. Imipango yo mu ijuru irimo ko azabyara umwana w'Imana.
And the plan of heaven is that she will give birth to a child of God. Muri Luka kabiri turabona abamarayika bishima abantu bose banezerewe ingabo zo mwijuru nizo bamarayika basingiza Imana kuko wa mwana yavutse. And in Luke chapter 2 we see the host of heaven and a shepherd and everyone the angels praising God because God's son was born. Insanganyamatsiko turiho uyu mwaka nkuko Imana yayimbwiye ni Luka igice cya mbere umurongo wa 45 ahavuga ngo hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora. The theme for this year that I have received from God is found in Luke chapter 1 verse 45 say that you're blessed you who believe that there will be fulfillment of the words from the Lord to you. Biravuga iki kuri wowe nange kuri uyu mwaka tugiye kwinjiramo? What does it mean for you and I in this year that we are entering? Kugira ngo bisobanukirwe nafashe aho bituruka n'ukuntu byaje kugira ngo wumve ukuntu umwaka ugiye kuza hahirwa bizeye ijambo ry'Imana hahirwa bazizera amagambo y'Imana kuko Imana izagenda inyuma y'icyo yavuze igisohoza. I wanted you to understand the background of this because blessed are those who believed what God has said because God will walk behind his word to bring it to fulfillment. Ndagusabira nisabira kuzaba muri abo bantu babeshwaho no kwizera. And my prayer for myself and for you is that we might be one of those people who live by faith. Kwizera icyavuye mu kanwa k'Imana. Faith believing into what has come from the word from the mouth of God. Biraturuka hehe rero. Where is it coming from? Reka ducagagurira ijambo rya Maria, Elizabeti na Gabrieli kugira ngo twumve ibigiye kutubaho. Let us try to dissect this conversation between the angel Gabriel, Mary and Elizabeth for us to understand what's coming. Marayika Gabrieli avuye mu ijuru bamuhaye akazi bamuhaye mission yo kujya kubwira Maria ibizaba. The angel Gabriel is coming from heaven with a mission to tell the, Mary what is going to happen. Icyambere amumenyesheje ko yatoranijwe. First the angel lets her know that she's been chosen. Arangije kumubwira ati si ugutoranywa gusa hirya yo gutoranywa urahiriwe. And the angel tells Mary not only you've been chosen but you're also favored. Kubera iki mvuga ngo hirya yo gutoranywa urahiriwe kubera ko hari abantu benshi batoranijwe n'uyu munsi abatoranijwe ni benshi ariko si bose bahiriwe. Why do I talk about that? It's because there are so many people who were chosen but not all of them are favored. Umwaka tugiye kwinjiramo the year we are entering cyangwa ibihe bigiye kuza or the times that are coming ahead hagiye kugaragara abatoranijwe n'abahiriwe. It will be visible, it will be shown those who are chosen and those who are favored. Kubera iki mvuga ibyo bene data? Why do I say this? Ndavuga iby'Imana yanshyize ku mutima. I'm talking about what God has laid on my heart. Nubwo umwaka turangije wagaragayemo ibiruhije kandi bikomeye even though the year that has ended has been full of so many challenges kandi bikagaragara ko ibyorezo n'ibibazo bigiye kuza ari byinshi and we have seen that pandemics and problems they are going to be there in large number ariko ndagira ngo nkubwire turi mu gihe nk'icyo Maria yararimo. But I would like to tell you that we are in a season like the one Mary was into. Ugiye mu bihe Maria yarasohoye mu kiriya gihe hari ibibazo. You know the times Mary was living in that time there were problems ariko mu ijuru bari bagifitiye gahunda abategereje Imana. But in heaven they still had a plan for those who are waiting on God. Abantu benshi barahamagawe. So many people have been called. Ariko siko bose bitwa bahiriwe. But not all of them are called favored. Natwe tugiye kwinjira mu gihe. And we are also going to enter into a time. Nubwo ibyorezo bizaba bivugwa. Even though we'll be talking about pandemics and we'll be talking about poverty. Indwara zivugwa. And even sicknesses. Ariko ndagira ngo nkubwire Imana izagaragaza ukuboko kwayo kurambuye kubayitegereje. But I would like to tell you that God will show his outstretched hand to those who are waiting for him. Ndagusabira nisabira mwene data ngo tubabemo. My prayer for you and I is that we might be part of those. Ndagusabira nisabira ngo Imana idusange mu bayitegereje. My prayer for you and I is that God will find us in that number of those waiting Maria for him. Maria rero yiswe uhiriwe. So Mary is called highly favored. Ati kandi bamubwira impamvu ahiriwe. And they told her why she's favored. Marika aramubwira ati uhiriwe kubera ko waratoranijwe kandi ugiye kubyara
umwana w'isumba byose. The angel said, blessed are you because you've been chosen, but you're also going to give birth to the child of the Most High. Ibyo byari ibintu birenze Mariya. That was something way above Mary. Byari ibintu binini cyane. That was so big. Ibintu Imana yamupangiraga igiye kumukorera byari ibintu bigari cyane. The plans of God in her life were very huge. Uburyo n'indamukanyo ya Marayika n'ibyo yavugaga byatinyishije Mariya. To the point that the greeting of the angel, it made Mary to be afraid. Ariko Marayika aramubwira ati witinya. But the angel told her, do not be afraid, Mary. Ndumva nifuza kukubwira ngo, I want to tell you, ibyorezo byaba, whether they are epidemics, ibibazo byaba, whether they are problems, niba uri mu bantu bategereje Uwiteka, if you're one of those waiting on God, bifuza Uwiteka, who are desiring to see God, Uwiteka seruke, who are praying for God to appear, uraza kubona Imana, you'll see God. Mu bibazo byinshi, in so many problems, abategereje Uwiteka baraza kumubona. Those who wait on God, they will see him. Akijije inganya rero Mariya, while Mary was still in confusion, ibintu yabwirwaga deja mu buryo busobanutse ntibizashobokaga. The things she was being told in real sense they were not possible. Mu buryo bugaragarira amaso ntibizashobokaga. You know, in real sense it was not possible. Mu buryo abantu bareba nuko isikoze no na karindi kisuko yari imeze yumvaga bidashoboka. You know, in the way the world is designed and how systems are designed, it was not possible. Niyo mpamvu yabwiye Marayika Gabriyeli, that's why she said to the angel Gabriel, say, what you're telling me, it doesn't sound possible. I have never known a man. So how can it be possible? So the angel told her, it's not about how it's going to be possible, but what I'm telling you is that it will indeed come to pass. And the way it's going to happen, it's way beyond and above you. So the power of the Almighty will cover you, and then you give birth to what God wanted you to give birth to. What am I saying to you? Today we are going to see those who've been chosen and who honor God. Because not all who pray honor God. Not all who profess the name of Jesus, not all of them are waiting on God. But as Mary was one of those seated waiting to find favor with heaven, there is a God who saw her from heaven and he said, I can walk with that person. I want to tell you that God is going to use people so that they can bring forth what God wants them to bring forth in this life. In this time we are into, it's difficult to accept that and to recognize that. We are challenged by a pandemic that has made everyone speechless, educated or not, those who know and those who don't, they are all overwhelmed. It has spoken so much, it's been so loud. It's been so loud, the noise in this world. And it is scaring people. It is causing nations to be still and silent. It has caused people to face poverty that they never expected. And you know, the problems that are here on the world, in the world, would not find a solution that is there. That's why it's very difficult to trust that God is going to do good things and to bring his plans to pass in a season like this. But I want to tell you what God has laid on my heart. There are people who are humble. There are people who are waiting on God. There are people who have called on God. Not because of the pandemic. But who are calling him to reveal his power here on earth. God is going to visit those people. God is going to show his strength.
wowe ntushobora kubyumva wowe ntiwamenya to Mary you cannot understand it ntiwamenya uko byazashoboka you cannot know how it's going to be possible nawe nanjye ndibwira nawe nkubwira you and I am talking to you and I si bizacu gutangira kwibaza ngo bizashoboka bite it is not for us to start wondering how it's going to be possible nanjye sinshobora kukubwira ubundi ngo byashoboka bite myself I can't demonstrate to you how it will be ariko ijambo ry'Imana rirambwira ngo but the word of God tells me ni igihe umwuka wera agiye gukora it's the time the Holy Spirit is going to move. Ni imbaraga zisumba byose umwuka wera agiye gukora mu buryo bwe mu nzira ze mu bubasha bwe. It's a time the Holy Spirit is going to work in his own way and his own might and power is going to do it. Mbe tuvuga iki ngo twigane Maria kuko yavuze neza kandi biramuhira. What can we do so that we can say speak like Mary who said good words and that was good for her? Maria yaravuze ngo bibe uko ndumuja w'Imana bibe nkuko Imana yabishatse. Mary said I'm the servant of God let it be according to God's will. Niba ugishidikanya nshuti if you're still doubting ukarebaho wicaye if you consider where you are ukareba ibibazo umaze migihe and the problems you've been having ukareba gahinda umaze migihe the sadness and pain you've had ukareba intambara umaze igihe urwana wiherereye all the battles you've been fighting for a very long time ushobora kuba wakwibaza nka Mary uti bizashoboka bite you might ask yourself like Mary how is this going to be ariko wowe nanjye but you and I reka tuvuge nka Maria let us say like Mary ngo turabagaragu n'abaja That we are the servants of the Most High. May God's plan for our lives come to pass. My prayer for you. Beloved. May you say those words. Say, Lord, I belong to you. May your plans for my life come to pass as you design them. And that's what I'm saying. I'm saying, oh Lord, I belong to you. What you have said on my life, what you have said concerning my life, may it come to pass as you desire. And Gabriel said something to her. He looked at her and found that she was still doubting in her heart. And Gabriel found that he had another story of things that looked impossible. Ati ntiwabuze Elizabeth say don't you know Elizabeth mubyara wawe your cousin ndabivuga mu magambo yanjye I'm using my words atuziko ubu ngubu atwite ari mu kwezi kwe kwa gatandatu you know that she has conceived and she's in her 6 months si none si yobewe ko yiswe ingumba say don't you know that she was called barren ti kuko nta kintu Imana yavuze gishobora kudasohora say for nothing God said will fail to pass yes ashimwe cyane praise the Lord mwene data muvandimwe beloved friend ntibishoboka ko Imana yavuga ikintu ngo kirazi ku iby'Imana yavuze bigiye gusohora no there is no way God can say something and it never passes what God has said it will come to pass Imana yanshyize ku mutima iki God has laid on my heart ngo amasezerano twibitseho that the promises we have amagambo meza Imana yatuvuzeho the good words that God has spoken about us igihe kiraje bigasohora time is coming for it hari amasezerano twabitse there are many promises we have hari ayo twashyize muri tiruwari turafu There are many promises we put in a drawer and locked. But God has laid it on my heart that the time of the fulfillment of the word of God is at hand. So do not be scared by things that look impossible. Do not be scared by the darkness that is shadowing this earth. The word of God says that the light has shone in darkness. When I think about the light that is shining in darkness, gashinge gato gatobora umwenda I see it as a needle that pierces through a cloth ako karihagije kugira ngo gatange umucyo umwijima ugende ubura that one is enough to bring light and the darkness goes on disappearing isi irabuditse so the world is shadowed by darkness uyu mwanya ho mvugira hangahe isi irabuditse as I'm talking the world is overshadowed by darkness isi n'ibyaha byinshi the world is full of sins irimo ubugome bwinshi the world is full of wickedness It is full of so many bad habits. But the light is going to shine in darkness. The power of the Almighty is going to be revealed. And you and I are to say, let it be according to God's will. And then we see Mary going to visit Elizabeth.
when she went there, there is something amazing that happened. Uwasohore wa masezerano yahuye n'undi wasohore wa masezerano bose umwuka wera arajegeza. You know, two people who had received promises and to whom those promises were being fulfilled, the Holy Spirit, they met and the Holy Spirit shook them both. Uzatangazwa nuko Imana igiye guhuza abantu bafite amasezerano bose kugira ngo bakore. You'll be surprised that God is going to bring together people who have promises for them to start working. Imana igiye guhuza abishimiye kugaragara kwayo. God is going to connect people who are rejoicing over his revelation. Hagiye kubaho guhuza imbaraga. There is going to be the uniting of strength. Kuri abo bategereje Uwiteka. To those who wait on the Lord. Kuri abo batacitse intege bakomeje kwizera gutegereza Uwiteka. To those who are not discouraged, who are still waiting on the Lord. Ibyo Imana ishaka bidusohore. And may God's plan come to pass si in our midst. Sitangaza kuzabona Imana iguhuza n'abantu taruzi. It's no wonder that God will may connect you with people you didn't know. Ariko bishimiye Imana. But who are rejoicing in God? Bishimiye gukora kw'Imana. Who delight in the working of God? Bishimira imirimo y'Imana. Who delight in the works of God? Nkuko nawe wishimira imirimo y'Imana. Just like you delight in the works of God. Yes, ashimwe cyane. The Lord be praised. Ikindi cyabaye niki? Another thing that happened. Maria ati uzi ku mutima wanjye wishimye. Mary said, my heart is rejoicing. She's rejoicing. She said, I've seen the mercy of the Lord. I've seen the goodness of the Lord. My heart magnifies the Lord. And my spirit has rejoiced in God, my Savior. For the Almighty has done great things for me. God is going to do great things. Things, mighty things for those waiting on him. And he won't do it just to rejoice those people. God wants to show the world who he really is. Yes, the Lord be praised. Beloved friends of God, God is going to visit the earth. It's difficult to recognize that. But one thing I know, when he says things, he goes behind his word to accomplish it. What else do we learn from Mary? In Luke chapter 2, where we read chapter verse 13 and 14. Now we see the promise coming to pass. All heaven was rejoicing. The work that God had dreamed of, that he conceived, that he gave birth to, it makes heaven to rejoice. And it even makes the earth to rejoice. Say glory to God in the highest. And on earth, peace, goodwill toward men. God is going to do good things. Where heaven and earth will meet and rejoice. For those who wait on God. It is not surprising that those who do not God, they will be crying and mourning. And indeed, it is sad. But I would like to tell you. The good hand of the Lord that is going to stretch and work. Kazatera benshi mu batari bakizwe cyangwa batari bamenye neza y'Imana birukira Imana bayisange babone uburuhukiro bw'imitima yabo bakizwe. It will cause many who did not know God to run towards God and to find him and to be saved. Ibyo nibyo murava w'Uwiteka ugiye gukora. And that's what the zeal of the Lord will accomplish. Ndagusaba ngo byizere. I pray that you might believe it. Teme yacu rero uyu mwaka uravuga iki? So our theme for this year, what is it? It's Luke 1, chapter 1, verse 45. You are blessed because you believed what the Lord God has said. Because indeed it will be fulfilled. The times that are coming, God has ushered us into those through COVID. Let me explain to you what COVID it means. COVID
has made it possible for those who believe and those who do not to know that God is above everything. COVID-19. Cyangwa coronavirus. Or coronavirus pandemic. Why, beloved? Imana yari yaranje ngo abantu bose bamenye ko ukomeye ari umwe gusa Imana yaremye ijoro n'isi. God made sure to prove to us the mighty and the lowly that the Almighty is the one who created heaven and earth. Abafite amafaranga ubu ntabwo ashobora kubakiza COVID-19. You know, those who have money, it cannot deliver them from COVID-19. Abafite imiryango ikomeye ubu ntishobora kubakiza. Those who have powerful families, those families cannot rescue them. Abize byinshi ntabwo bishobora kubakiza. Those who learn so many things is still useless. Ntekereza ko ibyo byateguye imitima yacu. And I think that that has prepared our hearts. Kumenya neza ko ubuhungiro nta handi bururetse mu Mana. To know that our rescue, our refuge is only in God. Ndangiza reka mbwire abasanzwe baba mu itorero rya Kristo. As I come to an end, let me tell those who are in the Church of Christ. N'ababa mu nzu y'Imana. And those who live in the house of God. Zagaragaye ko hari ababamo batabagamo. We have seen that there are some who used to be there but really not there. Kwashizwe ku munzani. We were put on a weighing scale. Kwashizwe ku gipimo. We were put on a measurement. Ubu Kristo bwacu bwaragerajejwe. Our Christianity was tried and tested. Muri iki gihe biragaragara neza ko tutarinzwe n'izi nkuta enye z'insengero. Now it is obvious that we are not protected by the four walls of the church. Umuntu wese bigaragara ko azatungwa n'iriba n'amazi y'iriba yifukuriye. Everyone will be sustained by the water they have fetched for themselves. Niba nta mazi wifukuriye wowe nta mazi wifitiye ku giti cyawe. If you do not have water, if you do not have a well for yourself. Ibyo kujya mu rusengero gusa byo kugenda byararangiye. You know, going to church only that has come to an end. Ibyo ngibyo Imana yemeye ko bibaho. And God has allowed those things to take place. Itwereka aho duhagaze. So that he might show us where we are standing. Mwebwe bene data twitwa abakristo abana b'Imana. You and I, beloved, called Christians, the children of God. Nimureke twe kwijijisha. Let us not pretend. Umukiranutsi azabeshwaho no kwizera. You know, the righteous will live by faith. Niba tunaniwe kwizera ijambo ry'Imana. And if we fail to believe the word of God. Ibindi byose bigaragaye ko bidashoboye. The race we have seen that it is not possible, it's not working. Imana ntakwitagize. God has done everything. Ngo idufashe kuvana amaso ku bintu byose twiringiye. To help us take our eyes away from everything we believed in. We wankurikiye nkubaze. You have followed me, let me ask. Waba uba mu nsengero, waba utabamo, waba usengwa, waba udasenga. Whether you live in church or no, whether you pray or do not pray. Wishingikirije iki? What are you leaning on? Niki wibwira kizagutabara? What is it that you think that will rescue you? Ese ntiwabonye neza ko ibyo twiringira byose bidashobora kudutabara? Haven't you seen that everything we believed in, we leaned on, it wasn't possible, it wasn't helping us? God is going to visit those who wait on him. Ndagusabira ngo nawe ubabemo. I pray that you might be one of those. Imana yatanze amahirwe yitwa Yesu Kristo. God has given the chance called Jesus Christ. Yesu Kristo yaje ari amahirwe kabiri Imana ihaye abantu. Jesus came as a second chance by God to men. Uwizera umwana w'Imana niwe ufite ubugingo buhoraho. He who believes in the Son, he has life. Gira umwete. So be zealed. Aho mvugiye. As I'm talking now. Umwuka wera kubwire. May the Holy Spirit speak to you. Ntubibona. Don't you see it? Ba mu rusengero urimwo. Yes, be in church where you are. Gendana n'abarokore ubirimwo. Yes, walk with the believers but being part of them. Kizwa niba utarukijijwe. If you are not saved, be saved. Kuko ibihe biri imbere. Because the times ahead. Nubwo Imana iza kugenderera abantu. Even though God will visit people. Iragenderera abafite inzara n'inyota wo kuyibona. He will visit those who have the hunger and thirst to see him. Abatari bayazi iraza kubatera inzara n'inyota. Those who did not know him, he will cause them to hunger and thirst. Ndagusabira ngo wirukanke ubabemo. And I pray that you might run to be one of those. Kuko ahandi hose hagiye kuba umusenyi. Because everywhere else it's going to be the sand. Ahandi hose hagiye kuba. Oh, there will be no refuge anywhere else. Only in Jesus Christ. Only in the Father, the eternal Father. So let us dwell and abide in him. Let us abide in that. And you have seen it yourself. Everywhere else it's not possible. So Mary said that he has humbled those who were mighty. And he has exalted those who were
were lowly. Kiriya gihe cya Maria, in the time of Mary, Imana yakoze ibintu bicanganyikisha abantu. God did things that confused people. Abambere babaye abanyuma. The first they became last. Abanyuma baba abambere. And the last they became first. Ntibigutangaze inshuti yanjye. So it shouldn't surprise you, beloved. Uguza kubona abantu utatekerezaga. When you see people that you didn't think of. Uguza kubona imbaraga z'Imana ku bantu utibazaga. When you see the power of God working in people you couldn't expect. Ntibizagucumuza. So it shouldn't make you. Uguza kubona umwami Yesu atabara abantu benshi barabanyabyaha bakamurikirwa n'umucyo. When you see the Lord Jesus coming to rescue people who were sinners and they will see his light. Icyubahiro gikomeze kibiki. May all the glory be only his. Condition yihere. Now this is the condition. Twebwe abasanzwe bazi Imana. As who know God. Hari ikintu kimwe Imana ishaka. There is one thing that God wants. Imana yarirahiye. God has sworn. Ishaka gusangira icyubahiro cyayo n'umwana w'umuntu. He does not want to share his glory with a human being. Izagenderera abantu bashaka kwihesha icyubahiro. He will visit people who want to glorify him. Igiye kugenderera abantu bavuga bati wowe garagara twebwe ducishwe bugufi. He is going to visit people who say may you increase and we are going to decrease. Cyagihe cy'abantu biba Imana icyubahiro bakiyitirira ibintu by'Imana kirarangiye. The time of people who steal God's glory, who take credit for what God has done, that time has come to an end. Wowe nangire kadusenge. You and I, we should pray. Dusabe Imana ngo Mana dukize ubwibone. And ask God to deliver us from pride. Dukize ibintu byawe twiyitirira. To deliver us from taking credit of what God has done. Dukize ikintu gishaka ko twemerwa. To deliver us from desire to be accepted. Kuko ni wowe ukwiriye kugaragara twe tugacishwa bugufi. Because only you has to appear and we have to decrease. Nuko bigiye kumera. And that's how it's going to be. Maria yishimaga. And that's why Mary was rejoicing. Wambonye. You say, oh, you have seen me too. Someone who is as lowly as I am, you have known me. Someone who is not known like me, you have known me. This is the time for those who are not known. This is the time for those who are invisible. It is the time for those who are seeking God's glory. God wants the world to know him. Abantu bicara bakayimenya. God wants people to really know him. Bakamenya gukomera kwawe. And to know his power. Bakayiha icyubahiro nk'Imana isumba byose. And to give him the glory that is due to him. Imana iguhe umugisha. May God bless you. Imana iduhe umugisha. May God bless us. Nzi neza ko wakurikiye. I know that you have followed. Ese waratoranijwe? Have you been chosen? Ese ijambo ry'Imana uraryumva? Do you understand the word of God? Ese wakingura umutima wawe Yesu akaza kwinjiramo? Can you open your heart for Jesus to come in? Ese niba warakijijwe? If you have been saved? Wumva ufite inzara n'inyota yo kwagura ubwami bw'Imana? Do you have the hunger and thirst to expand the kingdom of God? Ese mu mirimo ukorera Uwiteka? In the works you do for God? Icyubahiro ni icyande. Who gets the glory? Ninde ushyira imbere? Who do you place in front? Ese ni Imana uhesha icyubahiro? Is it God that you glorify? Ndabifuriza ngo uyu mwaka. My prayer is that this year. Kugira ngo amasezerano yacu yose adusohorere. For all our promises to be fulfilled. Nimureke twiyemeze guhesha Imana icyubahiro. Let us decide to give glory to God. Nimureke Yesu agaragare. Let Jesus be seen. Nimureke imirimo y'Imana yivugire. May the works of God speak them for themselves. Natwe ducishwe bugufi kurushaho. And we'll be humbled even more. Imana ishimwe cyane. The Lord be praised. Tugiye gusaba umugisha. So we are going to pray blessing. Ku isi haba imfatire eshatu zikomeye. In this world there are three great pillars of foundation. Umuryango. The family. Itorero. The church. Igihugu. And the nation. Tugiye gusengera izo nkingi eshatu. We are going to pray for these three pillars. Pastor Tayo yagiye gusengera umuryango. Pastor Tayo will pray for the family. Kugira ngo nawo ugendererwe muri uyu mwaka. So that it might get visitation during the year. Kuko umuryango ugenderewe byose birahagarara neza. Because if the family is visited, everything will stand in the right order. Ndasengera itorero rya Kristo. I'll pray for the church of Christ. Ngo Imana itubabarire ibyaha n'ibicumuro. That God will forgive us of all our sins and iniquity and give us a heart that is humble enough that we might walk in his will. I'll pray for our nation, Rwanda. At some point God has given me words that's called Rwanda in the hands of God. Even today I'm still saying Rwanda in the hands of God. I'll pray for my country.
kugira ngo nacyo kigire kugendererwa. So that it might have the visitation of God. Twese tugiye kugendererwa. All of us were going to receive. Ubwo Imana igenderera abantu ntiduhiteho. As God visits people, may He do not pass by us. Ndabifuriza umwaka mwiza. I wish you a good year. Amahoro iwanyu. Peace in your homes. Amahoro iwanyu. Peace in your homes. Amahoro mu byo mukora. Peace in what you do. Ubwami bw'Imana buganze iwanyu. May the kingdom of God reign in your homes. Nimureke twese uyu mwaka tubone ubutsinzi buturuka mu ijuru. May all of us find victory from heaven. Ibyago bye kudutera ubwoba. May we do not be scared by calamities. Ibyorezo Imana iraza kubidukuriraho. God is going to deliver us from the pandemics. Ariko tugendane n'Imana. But let us walk with God. Umwaka mushya muhire. Happy New Year. Kuri twese. To all of us. Amen. Amen. Tujye gusenga Imana. We are going to pray. Reka duhaguruke. Let us stand. Tugushimiye amagambo meza utubwiye. Tugushimiye amagambo akomeye utubwiye. Mana nta jambo uvuga ry'ubusa. Ahubwo ijambo ryawe ryose riba rifite icyo rigamije. Kandi te kurigenda inyuma kugira ngo ryubahirize. Rero data amagambo yose utubwiye ni ukuri. Kandi nka Mariya Mana tuzayabona ibyo wavuze biza bikora kandi Mana tubibonesha amaso yacu kandi biduhesha umugisha nk'uko bivuze. Rero data turagushimiye kubw'imiryango yacu. Imiryango yacu tukweretse imiryango waduhaye. Mana tuzi ko umuryango ari wowe wawuremye, umuryango wa mbere. Mana uhisha inshingano umuryango ubamo mu papa ukamo mu mama ukamo n'abana n'abandi bahari. Ariko data turagushimira ko washyizeho ordre yuko uwo muryango ukora kandi Imana ishobora byose ukerekana ko uyu muryango ukoze neza uhabwa umugisha kandi ibyo ugeraho byose ukabigeraho. Turakwerekera umuryango imiryango y'u Rwanda imiryango yacu. Turakwereka imiryango y'itorero. Turakwereka imiryango Imana ishobora byose washyize kuri isi yacu. Turakwereka Imana ishobora byose imiryango uko uyishaka ko ariko uko iba uko wategetse ko ariko ishyirwaho kandi amabwiriza wayihaye ngo ikayumvira. Mana ntabwo twibagiza ko Mana umuryango ari tere Satani aduhigiramo kuko Satani azi ko ashenye umuryango Mana abashenye byose. Yashenye umuryango washenye umurimo wawe. Yashenye Mana umuryango washenye igihugu kandi ibyo bitero byose Satani arabigaba uyu munsi. Abatazi amera ya Satani rero bakabigwamo. Mana rero nicyo gituma tukweretse abagabo. Mana ishobora byose wafashe umugabo mugira umutware w'urugo. Mana igira neza araguhagararira. Niwe ureba ukamubaza iby'urugo rwe ukuntu byagenze. Reka responsibility wamuhaye Mana abimenye kuko ntayobora umuryango we nk'uko ashaka ahubwo akwiye kuyobora umuryango we nk'uko ubisaba. Kuko Mana igihe uzamubaza uzamubaza uko yawuyoboye ukurikije ibyo wamubwiye. Rero data ndasabira abagabo uyu munsi. Abagabo ngo Mana ishobora byose bakomere. Abagambo bakumenye. Bakumenye Mana bamenye icyo basaba. Bamenye icyo babwira. Bamenye icyo bategeka. Kugira ngo imiryango yabo igende nk'uko ubishaka. Kandi Mana imiryango yabo ikomere nk'uko ubyifuza. Mana imiryango igira n'abamama. Abamama nabo babahaye inshingano zabo. Mana ishobora byose. Ariko ubashyira mu nzu imwe. Ubashyira mu nzu imwe kugira ngo bumvikane n'umugabo babafasha ku bagabo babo. Abagabo babo Mana ishobora byose bababwire ibyo bakora. Abagore nabo bababwire kugira ngo bafatanye umurimo wo kubaka urugo, umurimo wo kurera abana, umurimo Mana ishobora byose wo kubaka iryo torero rito uba wabahaye. Mana ishobora byose rero aho nyine niho twavugaga ko Satani nabo haba ashaka kugira ngo habe ukumvikana kuke, haba imiryango itumvikana, habe famili zitumvikana. Ariko Mana ishobora byose. Urahari kugira ngo umanuke ahari ikibazo ugikemure. Mana
n'abana nuko abana babashyize kugira ngo bakure mu muryango bari mu muryango kun funksiona umuryango funksiona neza ngo ubabuwemo ubemo kugira ngo nabo bakuriremo bakuremo bakubaha kandi mana baho baha n'abantu kandi kugira ngo nabo iyi cyo bazubaka igihugu ariko ntabwo twirengagije ko uyu munsi hari ingomana zitagira abapapa ababyeyi abamama kare babaye abatware b'urugo ariko kandi ijambo ryo ravuga ngo urumugabo w'abapfakazi mana ubaha imbaraga ukahaba bera ugakora iki umugabo udahari yagakoze mana kugira ngo iyo famiye nayo mana ikomere ikomere mu bushake bwawe ikomere nk'uko ubyifuza kandi n'abana n'abana tuzi ko ari abana nabo batagira kirera mana abana akaba aribo baba responsable ba famiye ariko aho naho uravuga ngo rese w'imfubyi naho uraza ukamanuka ukababera umubyeyi ukabera umupapa mana ushobora byose ukahahagarara ugakomera mana famiye nayo igakomera rezo famiye zose turazikweretse mana igira neza turazikweretse ngo uzihe umugisha mana ishobora byose tuzihe umugisha uzihe imbaraga mana ishobora byose ko tutiyobagije imigambi ya satani uzihe imbaraga ko tuzi ibiri hano hasi tuzi imbaraga zirwanya famiye turazibona mana ishobora byose turazibona no kurusha kera ariko mana uko imbaraga ziyongera ni kwizahawe nazo ziyongera kurushaho tuzi ko ufite imbaraga zidashobora gutsindwa dufite imbaraga zikomeye turagusaba mu izina rya Yesu Kristo umwana ushobora byose ngo uyu mwaka n'imyaka iza umwana ushobora byose umanuke werekane famiye uyihe ububasha uyihe ubushobozi uyihe imbaraga kugira umwana ushobora byose ngo iki gihugu kigire famiye umwana ushobora byose zigweshe icyubahiro kandi mana zubake igihugu kuko igihugu zubakwa na famiye si igihugu gusa n'itorero n'itorero mana rigizwe na famiye umwana ushobora byose famiye nikomera igihugu kizakomera itorero rizakomera imiryango izakomera ibibazo bizaba bike kandi imana ishobora byose ibyo byose ntabwo twabishobora tutagende mu mategeko yawe cyo tumara ngo usamane gira neza ngo buri famiye ikintu cya mbere dushyire imbere muri famiza zacu ari wowe kuko mana uhari ari wowe dushingiyeho byose bizatungana kuko ni wowe z'inzira ni wowe ufite imbaraga ni wowe mana ishobora byose uhagarika ni wowe mana ishobora byose wicaza mana igira neza ni wowe ushyiraho umurongo reka rero turagusabye mana igira neza ngo utugenderere ube mu mafamiye zacu ube muri eglise ube mu gihugu cyacu mana uhabe kugira mana igira neza ngo imiryango yacu ikomere tubeho mu mahoro tubeho mu munezero kandi tuguheje icyubahiro twabonye ko icyo ushaka ari icyubahiro cyawe mana icyo ushaka ni icyubahiro cyawe ibyo uzakora byose numara kubidukorera ntabwo tuzashyira imitwe hejuru ntabwo tuzishyira hejuru ahubwo tuzavuga ngo icyubahiro kibi cyawe kuko ari wowe ubikoze rero mana igira neza turagushimiye kuko uyu mwaka mana ishobora byose waravuze ngo ibya nyuma mubyibagirwe ngo kuko ngiye gukora ikintu gishya muri ibyo bishya mana turagusanga muri famiye zacu udukorera agashya tuzarebe tuvuge koko ngo rya mana ya mana twahaye imiryango yacu mana yaramanutse irahari iricaye irakomeye ntinyeganyega urakoze rero mana urakoze kuko uzabikora kuko mana waravuze ngo nidusabe tuzahabwa turagusabye rero mana kandi uko dusabye kukuri imana twize kuguduha kuko ntusubira ku ijambo ryawe urakoze rero utugire neza udukomeze muri uyu mwaka buri famiye imana ishobora byose ifite ikibazo mana igira neza nta gisubizo kihaba ketse wawe buri famiye ifite ikibazo ahari ikibazo mana nibaguhamagare bakutakambire mana uzabakiza ahazi ikibazo cy'ubukene ahazi ikibazo cy'inzara haba ikibazo cyo kutumvikana hari ikibazo imana cya fonctionnalité mana ishobora byose buri muntu atumva undi ariko hose mana ishobora byose ukuze naguhamagare n'abatakuze baguhamagare mana baguhamagare ukuze aguhamagara kubwira ati manuka uze ushyireho mana usane uze ushyireho wongere ukore bundi bushya kandi nzi neza kuzamanuka mana amafamiye yacu yose uko tuyafite mana uko tukubahisha amafamiye uzaza wicare kandi byose mana ishobora byose bizagenda neza urakoze rero urakoze kutwumva urakoze mana ishobora byose kuduha byose kandi byiza urakoze kubana natwe urakoze kutukubwiye twumva iyo twumvise kandi mana urakora ntabwo uri nk'umuntu wumva ngo yigendere oya iyo wumvise urakora rero
turagutegereje ngo turebe ture mu famiye zacu uko ibintu bigiye guhinduka n'ukuntu igiye kubikora. Mana icyubahiro kizakomeza kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Mwami Imana yacu, tuzanye itorero imbere yawe. Mwami, itorero ni wa musingi, ni ya nkingi ikomeye, la maison de Dieu, cyangwa inzu yawe, inzu y'Imana. Muri uyu mwaka wambwiye ngo witwe uwo kugendererwamo nawe, Mwami, rekugenderere itorero ryawe. Mana, icyo nsaba, nciye bugufi Mwami, nk'umuntu nanjye uba mu itorero ryawe. Mana, ndagusaba ngo ubwo ugenderera abantu Mwami, utabara itorero, uvangure. Mwami, reka ibizira bive mu nzu yawe. Reka ibyakurijije ubikureho mu izina ryawe ryera. Reka ibyagutwaye icyubahiro Mwami, ahabyo habure. Reka ibyise wowe atari wowe Mwami, ibyaho bibure mu izina ryawe ryera. Ijambo ryawe rirambwira ngo igiti cyose utateye Mwami ngo uzagikuraho, uzakirandura. Mwami, ndagusaba ngo icyitwa ngo ni icyawe kikaba mu itorero, kikiyitirira wowe Mwami, kigafata umwanya wawe, kikajijisha, kikabeshya, kigatuma Mwami abantu bazubara cyangwa bayoberwa inzira. Mwami, urwo rujijo ndagusaba mu izina ryawe ryera, ruveho uyu mwaka. Ruveho Mwami ku isi hose, kuko turabizi yuko Mwami itorero ryawe ryavangiwe, hinjiyemo ibitari wowe, hinjiyemo ibyiyita wowe. Ariko ndagutabaza, isengesho ryanjye ni uko muri uyu mwaka ugiye kugendera abantu uvangura Mwami Yesu. Reka ibyitwa wowe bigaragare, ibitari byawe biveho Mwami, twese utugenderere. Ni ukuri aho twaba dukora ibintu Mwami tuvangavanga, ndagusaba ngo biveho ku bw'icyubahiro cyawe. Mwami, ntabwo bishoboka ko ibintu byose bishimwa bikomerwa amashyi. Oya, reka ibyawe ari byo bikomerwa amashyi, ibititwa ibyawe biveho, ahabyo habure mu izina rya Yesu Kristo. Mwami Imana ishobora byose, ndasenga ngo muri wa murava wawe, muri za mbabazi zawe, muri rwa rukundo rwawe ugenderere isi cyane. Mwami, uhagakiza benshi. Mwami, utanga imbabazi ku bwinshi, ugaragaza urukundo rwawe ku bwinshi. Benshi binjire mu bwami bwawe, benshi bakubone, benshi bakumenye, umucyo bavire, baruhuke bave mu mutego Satani wabafatishe mpiri mu izina ryawe ryera. Niko mbisaba Mwami. Mwami Imana ishobora byose, urabizi nawe, ibyo ni wowe mu bushake bwa mu mbaraga zawe zibikora. Ariko natwe turi ku isi turagusaba, kandi tuzi ko iyo tugusaba ibyo twumva. Mwana nziza, ndagusaba ngo urujijo ruveho. Ndagusaba Mwami ngo abakomerekejwe natwe, abayobozi b'amatorero, abakomerekejwe Mwami n'ubukristu bwitira ubukristu budashyitse, uyu munsi icyo gisuzuguriro kivaneho. Utubabarire Mwami, utubabare ugaragaze uwo uriwe, ugushaka gukurikire, utagushaka bireke. Ariko wagaragaye mu mbaraga zawe, mu bushobozi bwawe, mu bwenge bwawe, mu bubasha bwawe. Mwami, abayoba be kongera kuyoba, bamenye inzira, ngo dore inzira, maze bayikurikire. Icyubahiro gikomeze kibi cyawe. Mwami Imana yanjye, nyemerera nkwereke igihugu cyacu. Mwami, igihugu uragikunda. Mwami, ntabwo dushobora kuvuga ngo turishimye nk'imiryango, amatorero turishimye, kwirengagiza gusengera igihugu. Mwami, waduhaye inshingano yo gusengera ibihugu byacu, waduhaye inshingano yo kuvuga ngo tujye dusabira abayobozi bacu, abadutegeka mu bihugu, ngo tubasabire umugisha, dusabire umugisha igihugu cyacu. Ahandi ho waravuze ngo rega amahoro yaho niyo mahoro yanyu. Mwami Imana, ndasengera igihugu cyacu, ndasengera rwa Rwanda Mwami, rwa rundi wigeze kumbwira ngo jyuvuga ngo Rwanda mu biganza by'Uwiteka. Mwami Imana ishobora byose, Mana nzi Mana ishobora byose, njya nibuka ko wabimbwiye. Mwami, nta nicyo nibaza, ariko Mwami n'isengesho washakaga ko niga kuvuga, uyu munsi ndacyarivuga, ndacyakubwira ngo u Rwanda ruba mu biganza byawe. U Rwanda ni igihugu watekereje, ni igihugu ukunda, ni igihugu wavuzemo amasezerano Mwami atangaje. Reka Mwami, uyu mwaka wo kugendererwa, bya bintu wavuze ku gihugu cyacu, bya bintu wavuze bizumburira mu gihugu cyacu, tubirebesha amaso yacu ku bw'icyubahiro cy'izina ryawe ryera. Mwami, ndasengera abayobozi bacu. Mwami Imana ishobora byose, uri Imana itanga ubutware, uri Imana itanga ubuyobozi, kandi uri Imana ijya igenda inyuma y'ubutware watanze, ugatanga imbaraga, ugatanga ubwenge, ugatanga ubushobozi.
ndabasabira mana ndabasabira ngo bagenderere ndabasabira ngo nabo mwami muri uko kugendererwa bazumve ko wabagendereye kurushaho basanzwe bafite ubwenge basanzwe babikora umwami ubikore kurushaho mwami Yesu Kristo ibyo barota ibyo ngibyo barotesha ibyo ngibyo bashyize ku mutima babone bisohora babone biba inzozi zabo bazibone bavuge bati ko kwimana yaradufashije ko kwimana yarahabaye mwami Imana ishobora byose ngaho duha amahoro duhumutekano duhimbaraga ubushobozi mwami kora mu mpande zose muri sphere zose z'ubuzima haba ubuzima mwami haba ekonomi mwami haba mwami Imana ishobora byose ibikorwa bitandukanye byose haba education mwami Imana ishobora byose haba itangazamakuru iriya misozi yose uyinjire mu mwami ihagarara ishikamye nkuko umugaragu wawe yavugaga ngo dumere nk'umusozi Siyoni tutanyeganyega bye kunyeganyega kubera ko turinzwe nawe dushobojwe nawe mwami Imana ishobora byose reka umurava wawe na wa mutima wa nazambabazi zawe zikora ibirenze bitugusabye nibyo twibwira kugira ngo uzahore utangaza umuntu hejuru ya byose ndagusaba reka icyubahiro kibi cyawe mu gihugu icyubahiro kibi cyawe mwitorera icyubahiro kibi cyawe mu miryango icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo dusabye umwaka mwiza umwaka wo kugendererwa umwaka wo kubona Imana umwaka wo kubona ubutsinzi umwaka wo kubona Imana ishyirwa hejuru tugacishwa bugufi kurushaho urakoze mwami icyubahiro nikuzo ndabigushubije mu izina rikomeye rya Yesu amen amen imana ibaho umugisha umwaka mwiza kuri mwese a good year for all of you may you have good times tuzabonana abo dusengana those we fellowship together will meet nabo tudasengana and those who are not part of our church ibyiringiro byacu nuko tuzahura mukatubwira ngo bya bintu biriho biranyura our hope is that we will meet and you tell us that this thing is happening. Bonane. So have a good year. Mwaka mwiza muri mwese. Happy New Year to all of you. Amen. Amen.